mwene data nshuti y'Imana, nongeye kukuramutsa mu izina rya Yesu Kristo. Njyewe nitwa Musoni Flavier, tugeze muri wa mwanya mwiza wo kwiga ijambo ry'Imana, aho tugiye kwigana igitabo cy'Umugenzi volume ya mbere. Tugeze ku gice cya karindwi mu cyigisho gifite titre ivuga ngo Musobanuzi. Ndetse muri iki cyigisho cyose tuzarebera hamwe ibintu birindwi umuntu akeneye kumenya mbere yo gukurwaho umutwaro cyangwa se urugendo shuri, amasomo arindwi umuntu akeneye kubanza kwakira muri we kugira ngo abone gukurwaho umutwaro. Muri iki gitabo turimo turabona ubuhamya budasanzwe, ariko reka byo kuba amateka n'amakuru, ahubwo bihinduke ubuzima bwanjye n'ubuzima bwawe. Nshuti yanjye rero, reka tubanze dusenge. Njyewe nitwa Musoni Flavier, reka dusenge. Uwiteka Mana nziza, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Twongeye kunezezwa n'uko wagiye ubana natwe, Mwuka wera akabana natwe akadusobanurira ibyanditswe. Kandi uyu munsi wa none turamya tudashidikanya yuko hari aho dukura, hari n'aho urimo kutujyana. Reka rero tukwemerere kugira ngo imbaraga z'ijuru, ibitangaza by'ijuru bikorere mu mitima yacu, kugira ngo abari abanyantege nkeya utwambike imbaraga, abatagiraga ubwenge uduhe ubwenge bwo gutandukanya icyiza n'ikibi, kandi ijambo ryawe riduhumura amaso kugira ngo tubone ibihe byerekera. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Nshuti mwene data, iki cyigisho kiratangaje. Muri iki gice cya karindwi, aho tubwirwa Musobanuzi, iki gice gitangira mu Kristo agenda agera ku nzu ya Musobanuzi, akomanga ku rugi kenshi bishyira kera, ku rugi haza umuntu aramubaza ati, ninde mu Kristo? Ati, mutware, ndi umugenzi, nabwiwe n'inshuti ya nyiri iyi nzu ngo nze hano mbone umumaro, none ndashaka kuvugana nawe. Nuko wa wundi asubirayo ajya guhamagara nyiri inzu, nawe aje abaza Mukristo ati, urashaka iki? Mukristo ati, aramusubiza ati, mutware, mvuye mu mudugudu w'irimbukiro ndajya ku musozi Siyoni, kandi umukumirizi wo ku irembo rirasukirwaho ryo muri iyi nzira yambwiye ngo ningera hano uranyereka ibyiza cyane byo kungendesha neza mu rugendo rwanjye. Musobanuza ati, ngwino nkwereke ibikugirira umumaro. Maze ategeka umugaragu we gukongeza itabaza. Nshuti yanjye, iri tabaza arangije abwira Mukristo ati, nkurikira. Binjira mu nzu imbere, ategeka uwo mugaragu gukingura urugi rw'imbere. Ararukingura, Mukristo abona igishushanyo kimanitse. Reka wenda tutarajya muri ibi tubanze dusobanukirwe ahangaha. Mukristo arakomanze, ariko mbere yuko akingurirwa abanje kubazwa amateka ye, urava he urajya he? Nshuti zanjye, ubukristo iby'agakiza, umuntu agomba kubazi ahavuye n'ingaruka yahagiriye, kandi azi n'aho ajya. Birababaje kuba abantu baba bari mu rugendo rujya mu ijuru, ariko batazi iyo bavuye, ububi bwaho, ndetse batazi n'aho bajya, ubwiza bwaho. Niyo mpamvu uzasanga muri uru rugendo tugenda twitiranya iby'isi n'iby'ijuru, nuko ntago tuzi iyo twavuye ntituzi aho twagiye. Abisirayeli bageze mu butayu, murabizi, bageze aho batangira kuzaza ngo bakumbura mu Egiputa, amadegede n'ibindi. Kubera iki? Batangiye kugereranya Kanani barimo kujyamo, batangira kuyigereranya na Egiputa bavuyemo. Nshuti yanjye, byanga byakunda, aho twavuye ntihakwiye kugereranywa n'aho turimo kujya. Ndetse ikigaragara nuko uyu nyiri iyi nzu yaramubwiye atumva rero, hano hari ibintu byinshi birakugirira akamaro, ariko icya mbere yabanje gukorerwa ni iki? Yakongerejwe itabaza. Igitabo cya Zaburi 119 umurongo w'105, Bibiliya iravuga ngo ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye, ni umucyo umurikira inzira zanjye. Mu magambo make, ibyanditswe byera biracyari n'uyu munsi wa none urufatiro twakwizera rudashidikanywaho rwo kuyobora umuntu kugeza igihe azagerera ku Mukiza. Nshuti yanjye, gushaka gukora urugendo nta tabaza ryaka, byanga byakunda uzagendera mu mwijima. Rero hari ibintu aho ngaho binjiye mu Kristo, hari ibintu yatangiye kwerekwa. Ibintu yatangiye kwerekwa yagombaga kubishyira mu mutwe we kugira ngo atazabyibagirwa. Isomo rya mbere rero, mu Kristo yajyanywe ahantu hari igishushanyo kimanitse. Hari iki gishushanyo cyari kimanitse, cyari igishushanyo cy'umuntu witonda. Nimusoma neza icyo gitabo, uyu muntu, iki gishushanyo cy'uyu muntu, byagaragaraga yuko uyu muntu yitonze, yari araramye atumbiriye hejuru. Kindi yari afite igitabo kiruta ibindi mu ntoki, amategeko y'ukuri yari yanditswe ku minwa ye.
yarateye iby'isi umugongo, yakoraga umurimo wo kwinginga abantu, ikamba ryari rimanitse hejuru y'umutwe we. Nshuti yanjye, iki gishushanyo umukristo akikigeraho cyaramutangaje cyane. Icya mbere ni umuntu witonda. Icya kabiri, uyu muntu arararamye atumbiriye hejuru. Mu magambo make, Yesu yaravuze ngo nimubona ibyo byose bibaye muzararame. Ni umuntu udatwarwa cyangwa ngo akangwe n'ibintu birimo kubera mu isi. Murebe uburyo byonyine ibi byago birimo kuba, n'aya makuba n'ibigeragezo n'iki byamaze gutuma abantu bakanura mu isi, ibibazo byabarenza benshi bitangira itama. Umuntu uri mu rugendo rujya mu ijuru arangwa no kwitonda, agomba kurangwa no gutumbira hejuru, agomba guhorana igitabo kiruta ibindi mu ntoki, kandi iki gishushanyo agomba kuba afite amategeko y'ukuri yanditswe ku minwa ye. Uretse kuba amategeko cumi y'Imana, agomba kuba mu mitima yacu. Aya mategeko icumi agomba no kuza ku minwa yacu. Ntituba abanyamanyanga, ntituba abanyabinyoma, ntituba abantu batishimira abandi, ntituba abantu bavuga urukundo kandi inyuma muri twebwe hahishemo ubugome. Oya, amategeko y'ukuri agomba kuba yanditswe ku minwa yacu. Uyu muntu kandi yarateye iby'isi umugongo. Mu magambo make, aho arimo kuva arahazi kandi ahanze amaso aho ajya. Uyu munsi wa none, abakristo b'uyu munsi abenshi usanga amaso tuyahanze iby'isi, ariko amaguru yacu tugenda dusubira inyuma, tugenda dusubira inyuma. Icyo nashaka kubabwira ngiki, nshuti zanjye, ni igihe cyo gutera iby'isi umugongo. Ariko gutera iby'isi umugongo bisobanuye iki? Ese ni ukutagira icyo ukora? Ni ukudatunga amafaranga? Ese ni ukutubaka inzu? Ese gutera iby'isi umugongo ni ukutagira umuntu mugendana? Oya, ahubwo gutera iby'isi umugongo nuko ibinezeza b'isi ntibikwiye kukunezeza, ukwiye gutwarwa n'iby'ijuru. Uyu muntu yakoraga umurimo wo kwinginga abantu. Kwinginga abantu nta kundi. Pawulo ati turabinginga. Imana yaduhaye umurimo wo kubunga nayo. Mu magambo make, turabinginga ngo mwiyunge n'Imana. Mu magambo make, ubutumwa bwiza, waba umuririmbyi, waba umubwiriza, waba ufite inshingano iyo ari yo yose, Imana yadutoranyirije kwinginga abantu ngo biyunge nayo. Kandi ikindi, yari afite ikamba ryari rimanitse hejuru y'umutwe. Mu magambo make, nubwo byanga byakunda uyu muntu ikamba riri hejuru, nubwo ritaragera ku mutwe neza, ariko byibuze riri hejuru, hari icyizere cyo kuryambikwa. Ese iki cyari icyashushanyaga iki? Mukristo yari ahawe isomo yuko umuntu nk'uyu ari we akwiye kuzaza agisha inama byibuze mu rugendo, aramutse akeneye kugira uwo atega amatwi mu rugendo. Umuntu yatega amatwi ni umuntu witonda, ni umuntu uraramye atumbiriye hejuru, ukunda iby'Imana, ni umuntu ufite igitabo mu ntoki, ukunda ijambo ry'Imana, ni umuntu ufite amategeko y'ukuri yanditswe ku munwa we. Mu magambo make, uyu muntu afite amategeko y'Imana amugenga kugeza ubwo noneho yaje agera no ku munwa. Muze gusoma neza, Abisiraheli Imana ibahereza amategeko icumi. Yarababwiye Mose, Imana Mose yabwiye abantu, arangije arababwira ati aya mategeko muzajye muyambara ku myenda yanyu, nimurangiza muyambare mu gatuza, muyandike mu ruhanga, ndetse abari yazaza bakuminwa yanyu. Mu magambo make, ijambo ry'Imana, amategeko y'Imana agomba kuba yanditse ku minwa yacu. Yarateye iby'isi umugongo. Nshuti zanjye, icyo nashaka kubabwira, byibuze umuntu umeze gutya wujuje ibi niwe muntu watega amatwi. Kubera iki? Mu gitabo cya mbere cy'Abakorino baduhaye, muri iki gitabo cy'umugenzi baduhaye isomo ryo mu rwa mbere rw'Abakorino igice cya 4:15. Reka ndisome. Haranditse ngo kuko nubwo mufite muri Kristo ababayobora inzovu, ntimufite baso benshi. Ni njye wababyaje ubutumwa bwiza muri Kristo Yesu, nuko rero ndabinginga kugira ngo munyigane. Nshuti zanjye, umuntu ushobora kwigana byibuze ni uyu nguyu. Buriya umuntu yakigera mu itorero, umuntu yakigera mu bintu by'Imana akikoreye umutwaro, umuntu yakijya kugera mu bintu by'agakiza muri washaka kuruhuka, byanga byakunda agira umuntu areba ashaka kumera nkawe. Ugasanga kubera ko umuntu azi kuririmba, azi kubyina, azi kubwiriza, cyangwa se akaba ari umuntu utuje ugenda yibombaritse, urimo urasenga n'Imana ngo umere nkawe. Oya, nshuti zanjye, umuntu tugomba kumva twafatiraho urugero agomba kuba ari umuntu witonda, yarararamye, akaba afite igitabo kiruta ibindi mu ntoki, muri we akaba afite amategeko y'Imana amuyobora, yarageze no ku munwa, akaba yarateye iby'isi umugongo, akaba akora umurimo wo kwinginga abantu ngo biyunge n'Imana, kandi akaba ikamba rimanitse hejuru y'umutwe. Byo ntabwo wabibona, ariko afite ibyiringiro by'uko azambikwa ikamba.
mu Bagalati igice cya 4 umurongo wa 19 iri somo nanone barishyize muri iki gitabo cy'umugenzi Abagalati ya 4:19 bana banjye bato abo nongera kuramukwa kugeza aho Kristo azaremerwa muri mwe Paulo arimo arerekana ko ari we wababyaye akoresheje ubutumwa bwiza kubera ko Paulo yari azi ko ateye neza gutya ibi bintu akaba azi ko byamurangaga Paulo yaravuze ngo mugere ikirenge mu cyanjye kuko nanjye nakigeze mu cya Kristo Chuti zanje, irinde gupfa kugera ikirenge mu cyundi muntu utazi ikirenge cye aho yakigeze. Isomo rya kabiri, mu Kristo yakomeje nanone gukoreshwa urugendo. Byanga byakunda hano kwa musobanuzi yagombaga kuhigira irindi somo. Icyo ni icya kabiri. Mu Kristo rero noneho yarajyanywe ajyanwa mu nzu yari irimo umukungugu. Iyi nzu yari yuzuyemo ivumbi cyane. Agiye kubona bona haje umugabo. Umugabo arahamagarwa araza arakubura. Mu gukubura umukungugu uratumuka cyane uzabiranya mu Kristo ndetse byanga byakunda yumva no guhumeka biranze. Ariko ikintu kigaragara ni kimwe nuko mu Kristo noneho yagiye kubonabona bahamaga yundi muntu wa kabiri uwo muntu wa kabiri azana amazi bayasukamo noneho gukubura inzu barayikubura iracya neza muri iki cyigisho cy'igitabo cy'umugenzi ubwacyo bahise bandika yuko iriya nzu ishushanya umutima udatunganijwe n'ubuntu n'ubutumwa bwiza mu magambo make umutima w'umuntu utarakiriye Yesu Kristo ntiyakira ubuntu akaba atarakiriye ubutumwa bwiza byanga byakunda umutima we ububeze nk'inzu irimo ivumbi ryinshi ariko utabasha kumenya ko rihari kuko nta uratangira gukubura Niyo mpamvu muzabona abantu muganira n'umuntu akakubwira ati njye nta n'umutima uncira urubanza njyewe mba numva nta n'icya ubundi mwebwe mukora ibyaha mujye mujya kwihana mujye mujya mu masengesho njyewe ubundi njya kwihana hari icyankora impamvu nta yindi nuko inzu iba yanduye ariko hataraboneka umweyo ngo ukubure nshuti zanjye abantu benshi kubera ko batarakira ubutumwa bwiza bw'ukuri Apana ntago ndimo kuvuga ubu butumwa bwo kubwira abantu ngo bakorerwe ibitangaza ntago ndimo kuvuga ubu butumwa abantu babwirwa bw'uko Imana igiye gutanga ibisubizo nibaca mu mazi atazabatembana oya ubutumwa bwo kwereka umunyabyaha yuko yatandukanye n'Imana kandi nta kintu yakora ngo Imana imwemere keretse kwemera icyo Imana yamukoreye ubu butumwa amadini menshi agenda bukikira ku buryo butarabwirizwa ndetse najya mbabwire ngo muze gusoma igitabo cy'ibyahishuwe gice cya 14 umurongo wa gatandatu tuhabwirwa nanone ubutumwa bwiza bw'iteka ryose bubwirwa gute igitabo cy'ibyahishuwe 14 umurongo wa gatandatu nuko mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwire abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose avuga ijwi rirenga ati mwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu rubanza gisohoye muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko marayika wa kabiri we yakurikiyeho abuza abantu kwifatanya na Babuloni. Marayika wa gatatu we, marayika wa kabiri yavuze ko Babuloni iguye. Marayika wa gatatu yasabye abantu kutandukana na Babuloni bakayisohokamo. Ariko nagira ngo mbabwire ikintu gitangaje. Ubwo butumwa bwose uko ari butatu bwiswe ubutumwa bwiza bw'iteka ryose. Rero igihe ubutumwa bwiza butarabwirizwa, igihe Bibiliya itarabumburwa, umuntu yumva ibintu yizera mu idini rya ari byiza, umuntu yumva uko yitwaye nta kibazo afite, iyo barimo kubwiriza abantu babi barimo kuvuga abantu babi babanyabyaha, arireba agasanga ntaheruka kwiba, wenda arapyeta gusa, ntaheruka gusambana, ariko wenda icyakora wenda n'ukureba filime z'abantu bambaye ubusa bambaye amakariso, areba gasanga ntaheruka kwicana ariko mu byukuri retse wenda ko aba yumva kantu gatafite ari umuntu runaka amaraso enaye bidahura nshuti zanjye igihe cyose hataraboneka umweyo ngo itegeko ritangwe umutima ukuburwe cyangwa byakunda ntago ushobora kumenya umwanda uri mu mutima icyagaragaye rero iyi nzu ishushanya uwo mutima umukungugu ushushanya ibyaha byaduje umuntu yaba ibyaha byakavukire yaba n'ibyo umuntu yungutse amaze kugira ubushobozi bwo gukora ibyaha none w'ikindi kintu gitangaje umuntu wabanje gukubura ashushanya amategeko ya Mose mu by'ukuri amategeko 10 y'Imana ntabwo ari yahindura umuntu mukiranutsi nta n'uwo yigeze ahindura umukiranutsi ariko aya mategeko afite ububasha bwo gukubura kuko ari umweyo arakubura kerekana mu nzu yuko harimo ivumbi ryinshi
kandi nkuko mu Kristo wakuburaga yazabiranijwe byanga byakunda amategeko y'Imana iyo abantu bamaze kwibwira ko amategeko y'Imana atariho byanga byakunda bumva ari bazima ariko byanga byakunda iyo amategeko y'Imana atangiye gukora akazi kayo itegeko ryo kwiba rigutunga urutoki iryo gusambana rikagutunga urutoki kubw'ibyo rero abarimo gukubura byibuze umuntu amenye ububi bwe ariko nshuti yanjye amategeko nta muntu yigeze ahindura umukiranutsi n'umwe icyakora yagiye akabakaba imitima y'abantu abantu bakavumbura ububi bw'ibyaha bari bafite batari bazi kubera ko hatangiye gukuburwa noneho rero ikintu kidasanzwe nagira ngo mbabwire gikwiye kudutwara umwanya cyane habonetse undi muntu wa kabiri yaraje kuko guhumeka byari byanze uwa kabiri yaje asuka amazi asutse amazi noneho gukubura birakunda urugo ruracya inzu iracya bisobanuye iki uwasutsemo amazi ashushanya ubutumwa bwiza bwinjirana n'ubuntu bw'Imana amen mu magambo make amazi ashushanya ubuntu bw'Imana ubu buntu bw'Imana rero iyo bufatanyije n'ubutumwa bwiza ese nshuti yanjye kubera iki turimo kuvuga ngo bwinjiranye n'ubutumwa bwiza muze kureba muri Baroma igitabo cy'Abaroma igice cya mbere igice cya mbere umurongo wa 16 Abaroma 1:16 Bibiliya iranditse ngo 16 erega ubutumwa bwiza ntibunkoze isoni kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera gukizwa hereka umuyuda ukageza kumugira iki mu magambo make ubutumwa bwiza nizo mbaraga z'Imana niyo mpamvu nshuti zanjye gushaka yuko ugirirwa ubuntu bw'Imana utarakiriye ubutumwa bwiza bw'ubuntu ntago bishoboka kubera ko ubutumwa bwiza ni imbaraga z'Imana ariko wakwibaza ubutumwa bwiza ni iki ni Yesu Kristo wavuzwe yuko azaza ubwo ni mu buturo bwera barimo baratamba ibitambo ni Yesu Kristo waje aravuka arakura turamubona uwo ni ubutumwa bwiza ni Yesu wapfuye atipfiriye ahubwo apfiriye twe ubutumwa bwiza ni Yesu Kristo wazutse atizukiye ahubwo ari twebwe azukiye ubutumwa bwiza ni Kristo wako wavuzutse ajya mu ijuru atagiye mu ijuru kugira ngo ajye kunezezwa n'ibiriyo ahubwo ariyo kugira ngo aduhagararire ubutumwa bwiza ni Kristo uri mu buturo bwera ugiye kugaruka ndajya mbabwire ngo ibyo byose nibyo byitwa ubutumwa bwiza rero hari abantu benshi bazi yuko ubutumwa bwiza iyo ugiye gusoma Matayo ari ubutumwa bwiza ariko ugiye gusoma Baroma ntabwo ari ubutumwa bwiza ugiye gusoma ibyahishuwe ntabwo ari ubutumwa bwiza nshuti yanjye nakubwiye ngo igitabo cy'ibyahishuwe igice cya 14 umurongo wa 6 n'uwa 7 hatubwira ubutumwa bwiza bw'iteka ryose bukwiye kubwirwa bari mu isi wo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'ubuhanuzi nabwo ni ubutumwa bwiza ariko ubuhanuzi bwerekana iki bwerekana ko ibintu byazambye ariko Yesu agiye kuza bigisubizo kubw'ibyo rero ntidukwiye kwiga ubuhanuzi dufokasinga cyane ku bintu byazambye ku mateleviziyo dukwiye kwiga ubuhanuzi dufokasinga cyangwa se twibanda cyane ku cyo Kristo arimo gukora muri ubwo buhanuzi burimo gusohora rero iri somo mu Kristo ryaramufashije cyane mu magambo make ntazashake umuntu wamusengera ngo ahinduke umukiranutsi ntazashake indi nzira ntazashake ikindi kintu icya mbere igihe cyose amategeko y'Imana yigishijwe abantu bakamenya yuko badashobora kuyasohoza amategeko agatunga urutoki abantu ko ari abasambanyi itegeko ntiribeshya abantu rikababwira ko ari abajura abantu bakabwirwa amateka yuko abakora ibyaha gutyo n'abica amategeko Imana bazajya mu muriro byanga byakunda abantu barahamuka abantu bakumva yuko ndetse no guhumeka bikanga ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi haboneka ufite amazi ubuntu bw'Imana n'ubutumwa bwiza byinjira mu mutima bigakemura cya kibazo amategeko yazamuye yerekana ko inzu yanduye noneho inzu igakuburwa imyanda igasohoka Abaroma igice cya 7:7 haranditse ngo nuko rero tuvuga iki amategeko n'icyaha ntibikabeho nshuti zanjye urimo kuntega amatwi iri somo riratwereka yuko amategeko y'Imana atari umudayimoni hari abantu benshi mujya muganira akakubwira ati amategeko na n'umudayimoni oya nuko tuvuga iki amategeko n'icyaha ntibikabeho icyakora simba naramenye icyaha iyo ntakimenyeshwa n'amategeko kuko ntaba naramenye kwifuza iyo aba amategeko atavuze ngo ntukifuze ariko icyaha kibonye akito mu mategeko niko gukorera muri njye kwifuza kose kuko aho amategeko atari icyaha kiba gipfuye nanjye kera nari muzima ntafite amategeko
mu magambo make y'amategeko adahari umuntu aba yumva ari muzima nta cyaha afite, maze itegeko ririje icyaha kirahembuka mpera ko ndapfa. Nuko iryo tegeko ryagenewe kuzana ubugingo, mbona rinzanira urupfu. Nshuti zanjye, itegeko ribonetse rije kuzanira umuntu ubugingo, ariko nabwo si uko itegeko ubwaryo rifite ubugingo, ahubwo itegeko ririmo rireka umuntu ko ari mubi ariko rikanamwereka ko ari bukirire. Mu mategeko nta mbaraga ubwaye amategeko yifitemo, ahubwo imbaraga z'amategeko, ibyo amategeko asaba, bisohorezwa muri Yesu Kristo. Kuko icyaha kibonye ako kito mu mategeko kiranyoshya, kirayanyicisha. Kwica itegeko rero ni icyaha. Niyo mpamvu muri Kristo Yesu harimo inzira ituma tudaterwa ubwoba n'amategeko, ahubwo amategeko ntiduterwa n'ubwoba yuko amategeko yanatweretse ko turi babi, ahubwo duhungira muri Kristo, ubutumwa bwiza n'ubuntu bwa Kristo bikinjira muri twebwe, bigatuma rya vumbi ryazamuwe n'amategeko mu mitima yacu, noneho rikuburwa ivumbi rigasohoka. Kuko nta muntu n'umwe uzajya mu ijuru afite umwanda mu mutima we. Isomo rya gatatu, umusobanuzi yakomeje ajyana mu Kristo, amujyana noneho mu nzu ntoya. Inzu yari ntoya cyane, hari harimo abana babiri, umwe yitwaga Munyepfa, undi ari Mwihanganye. Biratangaje, iyi nzu nto ishushanya isi. Abana babiri bashushanya amatsinda abiri ari ku isi. Ku isi harimo itsinda rimwe ryitwa Munyepfa, harimo n'irindi tsinda ryitwa Mwihanganye. Mu magambo make, ku isi hari amadini abiri. Nubwo waba ufite idini ryawe usengeramo iryo ari ryo ryose, ariko byanga byakunda uri muri aya madini abiri. Iyi si kuki mvuze ko ariyo nzu ntoya. Mu migabane, mu mibumbe Imana yaremye ituyemo ibindi biremwa bitandukanye, byanga byakunda nubona uzasanga isi ni ntoya. Ariko nanone ikindi kintu gitangaje, nuko ku isi niho hantu hagaragariye igikorwa cyerekana urukundo rw'Imana kiruta ibizabera no mu yandi masi atandukanye Imana yaremye. Munyepfa ni iki kimuranga rero? Bari abana babiri bari baraho bafite umubyeyi wabo yari afite umurage agomba kubaha, ariko uwo murage wari uw'igihe kizaza. Murabizi nta muntu uraga akiriho, ahubwo aragabona agiye kugenda. Igihe kigiye kurangira cye. Munyepfa rero arangwa n'amaganya. Aho yari ari yahoraga yijujuta, arimo kuvuga atari ku uyu mubyeyi utagira icyo aduha. Nimureba neza, muri busage n'umwana w'ikirara niko byagenze. Umwana w'ikirara yatangiye kwaka umugabane we papa wakiriwe, aravuga ati oya, ibyo bintu munkangisha, nimumpe ibyanjye mbirye, menye ngo ndariye cyangwa ndashonje. Arangije aragenda arabirya arabimara. Mu gihugu aho yagiye asigara asangira n'ingurube yifuza kubona ibyo zirya. Iyo urebye neza ubona Munyepfa yari umunyamaganya, ntashobora gutegereza kuzahabwa ibyiza. Munyepfa reka da, ibye arabishaka ako kanya. Yahawe isaho yuzuye amafaranga, arangije ayasukwa imbere. Amafaranga arayatoragura, arishima, araseka. Arangije atangira no kwegera Mwihanganye, amukwena yuko nta bwenge agira. Ariko nshuti zanjye, byagenze gute? Mu kanya nk'ako guhumbya, amafaranga yarashize, amaze gushira, byose birazamba. Muri Munyepfa hari umugani yacaga. Kuri Munyepfa yajyaga avuga yuko ijana riragurwa rirutwa n'imwe itashye. Mu magambo make, amavuta y'umugabo namuraye ku murundi, aho gupfa none wapejo. Aho kugira ngo umuntu akubwire ibintu uzabona mu mwaka utaha, afazari yagutunga umunsi umwe, umwaka utaha ushobora no kuzaba wapfuye. Nshuti zanjye, nagira ngo mbabwire, abantu baha agaciro bafite amaso areba iby'iki gihe gusa, amaso yabo akabereka iby'ubu buzima, ugasanga ubuzima bwabo bufokasinze cyangwa butumbiriye inda, butumbiriye imodoka gusa, butumbiriye iki, butumbiriye gukomerwa amashyi. Reka ngire ikintu mbabwira nshuti zanjye, hari abantu benshi bibaza ngo kuki Imana, kuki babayeho nabi. Ariko nshuti zanjye, hari ibintu bibiri mugomba kumenya. Abisi barimo barahabwa ibyabo bakiraha, ariko twebwe turi mu isi turabimukira, ibyacu biri mu mudugudu twasezeraniwe. Mwihanganye ashushanya ab'igihe kizaza, afite ubwenge bwiza. Amen. Kuba Uwiteka ni ubwenge, kuva mu byaha niko kugira gute? Kujijuka. Kandi umuntu ufite Imana h'ubutunzi aba atunze byose. Mwihanganye ategereza ibirushaho kuba byiza, azagira ibye n'ubwiza bwabyo. Ibibanza nibyo Munyepfa ashaka, ariko Mwihanganye arashaka ibiheruka, kuko ibiheruka bitazagira ibibisimbura.
Luka 16:25 mu gitekerezo cy'umutunzi na Lazaro mu 25 baranditse ngo Aburahamu aramubwira ati mwana wanjye ibuka yuko wahawe ibyiza byawe ukiriho Lazaro nawe yahawe ibibi none aguwe neza hano naho we urababazwa cyane bishatse kuvuga iki hari abantu bari ku isi isi yababereye ingororano imana yabo ninda bahoza umutima ku byisi bubwabo baravuga ngo twirire twimwere kuko ejo tuzapfa ariko abana b'imana bareba kure ubu tugiye kurwana intambara nk'intambara yabaye hagati ya Esau ya Yakobo na Yakobo na Esau Esau yarebye iby'uwo munsi asanga umugisha w'umwana w'imfura n'umugisha wo guhagarara iby'Imana ntacyo bimaze hari njavuga ati mpaniyirire n'ubundi nta kintu bimariye ariko Esau Isaka yagize amahirwe ibyo bintu arabifata n'uyu munsi wano niyo dusenze turavuga ngo Imana ya Aburahamu Isaka nande na Yakobo ni kubw'ibyo Yakobo yagize amahirwe yo guha iby'Imana agaciro nshuti zanjye ntabwo abantu bose baha iby'Imana agaciro icyo rero isomo rya mbere niri nubwo turi mu rugendo rwerekeza ku musaraba nubwo turi mu rugendo rwerekeza i Karuvari dukwiye kumenya yuko twebwe turi abantu bafite amaso atumbira iby'igihe kizaza nshuti zanjye ikindi kintu gikomeye ni amagambo nasomye mu gitabo cyitwa Uwifuzwa ibihe byose ni igitabo kinsobanurira amateka ya Yesu n'imibereho ye ku gice cya cumi mboneho no gushimira abantu bambwiye yuko amapaje hari amapaje agenda asa naho adahura kuko hari igihe usanga ibitabo ingeri z'ibitabo zitandukanye ku mapaje niyo mpamvu ubu guturuka uyu munsi nzaza mbabwira icyigisho ni icyigisho cya cumi cyitwa Ijwi rirangurura mu butayu ni kuri page 56 mu bitabo nk'igitabo mfite baranditse ngo mu bihe bya Yohana umubatiza umururumba w'ubutunzi no gukunda ibyo kwinezeza no kwiyerekana mu myambarire byari byamamaye ibinezeza umubiri kurya no kunywa byatezaga indwara z'umubiri ndetse no gusubira inyuma bikabije abantu bari baraguye ikinya mu by'umwuka imbaraga zo gusobanukirwa n'icyaha zigenda zigabanuka Yohana yagombaga guhagarara nk'umugorozi amen rero byanga byakunda dukwiye ibi bintu nsomye dukwiye kwirinda yuko ibinezeza by'umubiri kurya kunywa gutwazwa uburetwa n'umubiri gukunda ibyo kwinezeza no kwiyerekana mu myambarire n'ibindi byose n'umururumba butunzi ntibikwiye kudutwara dukwiye gutumbira yuko dukeneye gukurwaho umutwaro w'ibyaha tutitaye icyo icyaha icyo kureka ibyaha bizaduhombya ndamya nashidikanya yuko abantu benshi muraganira akakubwira ati ubuse iki kintu uko ari cyo kintu nze nubwo ukisi icyaha urabona ni ntandukana nacyo ndajya mbabwira inshuti zanjye twese abantu benshi banze gufata umwanzuro ngo bace mu irembo icyabiteye nta kindi bagiye batinya yuko ubuzima busanzwe bubatse bwasenyuka ariko najya mbabwire ngo Imana yiteguye kukugorora no kugorora ubuzima bwawe kugira ngo ibintu byawe bigende neza mugira icyo gitabo nanone cy'uwifuzwa ibihe byose uyu munsi ndabona nicyo nshaka gukoresha mu gice cya 12 kuri page igice cya 12 mu cyigisho cyitwa ikigeragezo kuri page ya 68 uwifuzwa byose baranditse ngo nta n'umwe ujya uva mu murongo wa Satani ngo ahitemo gukorera Imana adahuye n'urugamba rwa Satani ubuhenda abana Kristo yatsinze nibwo twebwe tubona ko dukwiriye kugumana utuntu tw'ubuhenda abana aya magambo arakomeye iyi page muze kuyandika aya magambo muyasurinye ibintu Satani yaje aje kugerageresha Kristo mu butayu ngo amugushe muri muzabisoma muri Luka igice cya 4 no muri Matayo ibi bintu kuri Kristo bwari ubuhenda abana hano baranditse ngo nibyo twebwe tubona ko dukwiye kugumana mwumva ikibazo dufite nyamara we yabishikujwe yabishukishijwe mu rwego ruhanitse kuko n'imico yirenze kuri yacu hamwe n'umutwaro uremereye w'ibyaha by'isi yose yari yikoreye Kristo yanesheje ikigeragezo cy'inda ikigeragezo cyo gukunda iby'isi ndetse n'ikigeragezo cyo kwibona kiganisha mu kugushidikanya Imana ibi nibyo bigeragezo byatsinze Adamu na Eva kandi nibyo bidutsinda buri munsi ikigeragezo cy'iki inshuti zanjye ikigeragezo cy'iki ikigeragezo cy'inda nicyo cya mbere ikigeragezo cyo gukunda iby'isi n'ikigeragezo cyo kwibona nibyo bintu bitumye uyu munsi wa none nibyo Adamu yatsinzwe Adamu na Eva nibyo batsinzwe nabyo natwe nibyo birimo kudutsinda bituma tutihana ngo twinjire mu by'Imana
Nshuti yanjye wigira ubwoba, Imana irimo kuguha ubutumwa nk'ubu ngubu, Imana irimo kutwigisha iduha mwuka wera wayo tugasobanukirwa iri jambo. Muhumure, ni nayo mana izaduha gutera intambwe, ikaduteresha intambwe ibi bintu bikasohorezwa mu mibereho yacu. Isomo rya kane, Mukristo yarakomeje ahabwa amasomo. Ndajya mbabwire ngo hano kwa musobanuzi yagombaga kuhakura ibintu atazapfa yibagiwe mu buzima bwe. Reka mbabwire nshuti zanjye, ntabwo Imana igifata umuntu ngo imujyane ajye gukurwaho umutwaro itaramwereka agaciro k'umusaraba wa Kristo. Kuko agakiza dufite kaciye mu nzira zigoranye kugira ngo katugereho. Ni nayo mpamvu natwe nitugafata tudakwiye kugafata nk'ibintu byoroshye. Mukristo noneho yajyanywe ahandi hantu, hari hari umuriro waka mu nkike y'amabuye, hari hari umuntu uri hejuru wasukaga mu muriro amazi ngo awuzimye. Noneho ariko uko yarushagaho kuzimya uwo muriro, niko uwo muriro warushagaho kwaka. Noneho Mukristo yibaza ibyo ari byo, arangije abaza umusobanuzi, aramubwira ati uriya muriro kuki utazima. Arangije aramubwira ati rero reka nkwereke ibanga ry'umuriro. Amujyana inyuma y'inkike. Inyuma y'inkike hari umugabo wari ufite imperezo y'amavuta. Uyu mugabo aya mavuta yasukaga mu muriro rwihishwa, noneho umuriro ugakomeza kwaka cyane. Ushaka kuzimya uyu muriro ninde? Uyu muriro ushaka, uyu muriro ushushanya ubutumwa bwiza bwamaze kugera mu mutima w'umuntu, ubuntu n'ubutumwa bwiza byinjiye mu muntu byarangiza bigashaka guhindura umutima we. Noneho ushaka kuzimya umuriro ninde? Ni Satani. Noneho rero ninde ufite amavuta mu biganza bye? Ni Kristo. Kristo ni ufite amavuta ashushanya ubuntu bwe, kandi aya mavuta nanone mu buturo bwe ashushanya umwuka wera. Kristo ni ufite amavuta y'ubuntu bwe kugira ngo akomeze umurimo yatangiye mu mitima w'umunyabyaha. Amen. Imana, Kristo ni umwubatsi w'umuhanga. Ntabwo ahura n'aba bafundi twebwe dukoresha twubaka inzu. Umufundi wubaka inzu yacu araza akakubwira ati bose amafaranga abonetse dukore, yego. Akaza kubaka. Iyo amafaranga yo kumuhemba adahari, nubwo waba ufite ibikoresho, aragenda ntagaruka. Akazagaruka abona wabonye amafaranga. Imana rero ni umwubatsi w'umuhanga, ntishobora kuba ibyo yatangije yabita. Abafundi basanzwe batangira inzu yagera ahantu abona inzu itangiye kugorana cyangwa udufaranga dutangiye kugushirana, yarangiza akibukira ku wundi mu bosi ugiye kubaka inzu nziza kandi uzayituruka hasi. Ariko Kristo siko ameze. Umurimo yatangiye byanga byakunda ni nawe uzawusoza. Amen. Kenshi na kenshi Satani ajya akoresha ibigeragezo, amakuba, inshuti, abantu dusengana batihannye kugira ngo azimye umuriro wacanywe n'Imana muri twe. Ariko nshuti yanjye, niba umuriro ukurimo waracanywe n'Imana ntushobora kuzazima. Mu buturo bwera, igihe Imana yahaga Abisirayeli ihema ry'ibonaniro, ubwayo niyo yicaniye umuriro wo ku gicaniro cy'ibitambo, ku gicaniro cy'imibavu, umuriro wo ku gitereko cy'amatabaza, umuriro wose wo mu buturo bwera wakijwe n'Imana. Uwo muriro wagombaga guhora waka, ntiwagombaga kuzima. Nshuti yanjye, niba Imana yaracanye umuriro muri wowe wo kuyikunda no kuyikorera no kuyimenya, Imana akaba ariyo yaguhagurukije ikagucanamo umuriro wo guhunga, nta kintu gishobora kuzawuzimya. Yesu azaza ahora aca akanzu. Abafilipi 1:6, icyo nzi neza rwose ntashidikanya nuko iyatangiye umurimo mwiza muri mwe izawurangiza rwose kugeza ku munsi wa Yesu Kristo. Amen. Luka 12:49, Bibiliya iravuga ngo iki? Naje kujugunya umuriro mu isi, none niba umaze gufatwa ndacyashaka iki? Igihe Yesu yaramaze kubona abigishwa batangiye gusobanukirwa n'iby'ubutumwa bwiza, abantu batangiye kumenya ko hari umwami mu buturo bwera, abantu barimo gutamba ibitambo ariko barangiza bwacya bakanaza kureba Yesu kuko ari we wari igitambo kizima. Abantu bamaze kumenya gutangira gutandukanya icyiza n'ikibi. Abantu bari baratwawe n'inyigisho z'abafarisayo zo kwibombarika, bari bamaze kumenya ko hari uruta abafarisayo. Abantu ntibari bakireba imihango gusa, hari hatagiye kuboneka itsinda rito rimaze kubona yuko Kristo muri wariho isi ikeneye gukura ubutabazi. Arangije Yesu aravuga tumva umuriro watse noneho. Umuriro wari watse ni uwuhe? Ibyigisho by'ubutumwa bwiza n'agakiza Kristo yari yazanye, abantu byari byatangiye kwinjira mu mitima yabo. Ndabingingira kugira ngo Imana ishyire umuriro wayo mu mitima yanyu, kuko uyu muriro ntagishobora kuwuzimya. Ariko nanone ikindi kibazo
Yesu yavuze muri Luka 12 umurongo wa 50 mirongo ikurikira uyu Yesu yaravuze ngo uwo muriro uzatuma habaho gutandukana kw'abana n'ababyeyi mu magambo make si uko abo bantu bagomba kwangana ahubwo imitekerereze yabo irahabanye abagabo n'abagore abana nabashe abakozi nabashebuja niyo mpamvu uzajya kubona ubone iyo umuriro w'Imana watangiye kwaka muri wowe utangira abo mwasangiraga inzoga urababwira uti uyu munsi ndajya gusenga bati wa kigoryiwe aburokore bugiye kukwica umutwe ibi bintu by'agakiza ugiyemo bizakwangiza iyo wari ufite umugabo mwabanaga munywa inzoga mugira gute ukamubwira uti bandaritse ejo nzajya gusenga ujya kubona ukabona intambara iratangiye utekereza ko umwana wanywaga urumogi none aragiye agiye gusenga atangiye kumenya Imana ariko kubera ko ahinduye idini akava mu ryawe akajya mu rindi intambara zita zitangira ukabona ibibazo ukibaza none uko yanywaga urumogi ameze nibyo byiza kuruta uko agiye kumenya Imana intambara umuriro nshuti zanjye umuriro w'Imana ni wake mu mitima yanyu kugira ngo kwibombarika kuveho tumenye ko Imana iri muri twebwe amagambo akomeye cyane njya nkunda ikigisho nk'iki n'amagambo ari mu gitabo cy'Uwifuzwa ibihe byose nk'uko nabibabwiye ni igitabo gisobanura amateka nyine ko Yesu ari we wifuzwa ibihe byose muri icyo kigisho page 341 igice cya 54 mu kigisho cyitwa Umusamariya w'umunyampuhwe aho Yesu yasobanuye igitekerezo cy'umusamariya w'umunyampuhwe umusamariya mwiza muri icyo kigisho baranditse ngo iki kigisho nk'iki gihe ikigisho nk'iki gikenewe n'abatuye isi muri iki gihe nk'uko cyari gikenewe igihe cyasohokaga mu kanwa ka Yesu kwikanyiza n'imihango idafite ireme byageze aho byenda kuzimya umuriro w'urukundo kwikanyiza n'imihango idafite ireme byageze aho byenda kuzimya umuriro w'urukundo kenshi na kenshi uzasanga nubwo turi mu madini atandukanye uko tugenda turushaho gukunda madini yacu uko turushaho kugenda duhinduka abantu bashaka kugaragara neza imbere y'abantu hari igihe kigera ugasanga urukundo rwadukamyemo dusigaye noneho umuriro w'urukundo Imana yari yakije muri twe hari igihe usanga ugasanga amadini arimo aragenda azimya uwo murimo w'urukundo mu mitima y'abantu nshuti yanjye nagira mbabwire amategeko 10 y'Imana Yesu yayashyizemo amategeko 2 yayahiniyemo mu buryo 2 avuga gukunda Imana n'umutima wacu wose n'ibitekerezo byacu n'imbaraga zacu zose bihinduka amategeko 4 arangije avuga yuko dukwiye gukunda bagenzi bacu nk'uko twikunda uyu munsi wa none abantu benshi barashaka gukunda Imana ariko bagashaka kuyisengana ibindi bishushanyo abantu baravuga ngo barakunda Imana n'umutima wabo wose ariko ugasanga Imana bayigereranya n'ibindi ugasanga gusenga Imana no kuyiramya nta mwanya urasanga abantu barashaka kuramya Imana mu buryo bishakiye ku munsi bishakiye no mu mitekerereze yabo bihimbiye abantu benshi ngarutse kuri cya gitabo cyitwa Uwifuzwa ibihe byose kuri ya page 342 baranditse ngo abantu benshi biyitirira izina rye bamaze kwirengagiza ko abakristo bakwiriye kurangwa n'imico nk'iya Kristo nituramuka tutagize icyo twigomwa mu buryo bufatika kugira ngo abandi bamererwe neza haba mu miryango yacu mu baturanyi bacu mu itorero ndetse naho twaba turi hose uko twaba duhamya kwizera kwacu uko twaba duhamya kwizera kwacu kose icyo gihe ntabwo tuba turi abakristo mu magambo make nshuti yanjye hari umuriro Imana yacanye muri twe umuriro wo kumenya ko Imana yadukunze uwo muriro ugomba kwaka natwe ukatwakamo kugeza ubwo natwe dukunda abandi nk'uko Imana yadukunze yego ntabwo twageze urukundo nk'uko Imana yadukunze kuko urukundo rw'Imana rutandukanye n'uru rukundo rutuma dutanga ibiryo tubiha abagiye kuburara ariko byibuze icyakorewe Karuvari ubwitange bwabereye Karuvari bugomba kugira akamenyetso kerekana ko hari icyageze muri wowe kubw'ibyo rero dukwiye kwita cyane ku nshuti n'abavandimwe dukwiye kubigaragaza mu itorero Imana yadushyizemo dukwiye kubigaragaza mu miryango yacu dukwiye kubigaragaza mu baturanyi bacu mu magambo make nta muntu uzabeshya ko Imana yakije umuriro muri we ngo narangiza abe umuntu ukonje mu gufasha sosiyete ntabwo uwo muriro ari uw'Imana ntabwo umuntu azagira umuriro wo kumukundisha idini rye kugeza ubwo yibagirwa n'abo babana mu rugo ngo yibagirwe umuryango we yibagirwa abaturanyi be yibagirwa havuka ngo nurangize uvuge ngo uyu muriro n'Imana yawucanye hoya ahubwo uba ufite amarangamutima y'idini ndabinginga cyane kugira ngo Imana iducanemo umuriro
Reka twihuta dusome amasomo abiri twerekera ku musozo kuko iki cyigisho tugomba guhita dukomerezaho n'ikindi cyigisho kugira ngo ubu aya ni amasomo ane twize kandi mu Kristo yize kwa musobanuzi amasomo arindwi. Nshuti yanjye rero nagira ngo mbere yuko dusoma aya masomo nkubaze ni ikihe kintu gikomeye ukuye muri iki cyigisho? Nshuti zanjye byanga byakunda hari ibintu umuntu aba akwiye kubonera mu gakiza kandi ntazapfe yibagiwe mu rugendo rwe rwose. Yeremiya 29:9 kandi iyo mvuze nti sinzamuvuga haba no guterurira mu izina haba no guterurira mu izina rye mu mutima wanjye hamera nkaho harimo umuriro ugurumana ukingiraniwe mu magufwa yanjye simbashe kwiyumanganya ngo nyabike. Inshuti zanjye, nta muntu Imana yacanyemo umuriro ushobora kwiyumanganya ngo bikunde. Impamvu ugera mu bantu mwigana mu ishuri kuri kaminuza warangiza ugaceceka, impamvu ugera ku kazi ukarinda uhava nta muntu ukazarinda uva muri ministeri cyangwa muri kampani runaka cyangwa ku iseta runaka ku isoko runaka ukazarinda uhava imyaka itanu nta muntu umenye ko wigeze usenga, impamvu ujya ahantu banywa inzoga mu basore mugendana barangiza mukicara bakanywa ibiyoga bakagira gutukahava nta kintu uvuze, nuko nta muriro Imana yacanye muri wowe. Impamvu wicara mu muryango wawe bakavuga ibintu by'inzangano z'amoko, ntubahane, ntubakosore ngo babwire yuko umunyarwanda ari nkundi, byibuze ngo nibamara kubimenya babwire yuko n'Imana itabyishimira abantu bose ku Mana bafata kimwe. Impamvu ubasha kwiyumanganya ukicarana n'abanywa b'inzoga, impamvu ubasha kwiyumanganya wagera ahantu ugahisha yuko uri murokore, ugahisha yuko uri umukirisitu, ugahisha yuko usengera mu torero runaka, impamvu basha kubihisha bigakunda. Hari ikibazo cy'umuriro wakwatsemo, umuriro Imana yacanye mu muntu, umuriro wo kuyimenyekanisha no kuyihagararira uragenda ukajya mu magufa ku buryo guhaguruka utamenyesheje abantu umwami Yesu birakurya. Intumwa za Yesu baraziyamagaye barazikubita barangije mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa barazibwira batumva rero turagiye noneho kubababarira ariko ntimuzongere kuvuga izina rya Yesu. Ngo basohotse babona abantu bahuruye ku intumwa zirangire ziravuga zitumva nidushake dukubitwa ibindi ntitubasha kwiyumanganya ngo duceceke kuvuga ibyo twabonye n'ibyo twumvise. Nshuti yanjye, kwiyumanganya mu bintu by'Imana ukabibasha ugahisha iby'agakiza abantu baka ugatura ahantu ntibamenye yuko usenga abantu ugaturana nabo umwaka imyaka ibiri. Nshuti zanjye, ukeke cyane ku muriro wawe. Twerekera ku musozo gutegeka kwa kabiri igice cya kane umurongo wa karindwi. Mbese hari ishyanga rikomeye rifite Imana iriri hafi nk'uko Uwiteka Imana yacu ituba hafi iyo tuyambaje, kandi ni ishyanga rikomeye ki rifite amategeko n'amateka atunganye ahwanye n'ayo mategeko yose mbashyira imbere uyu munsi. Murongo wa cyenda, wirinde gusa ugire umwete wo kurinda umutima wawe we kwibagirwa iby'amaso yawe yiboneye bye kuva mu mutima wawe iminsi yose ukiriho, ahubwo ubimenyesha abana bawe n'abuzukuru bawe. Nshuti zanjye, hari ibintu Imana yadukoreye tugihaguruka tuza mu gakiza. Hari uburyo Imana yaturinze, hari uburyo Imana yadusobanuye, hari uburyo abaturwanyaga Imana yaberetse ko turi mu kuri, hari ibintu byaduhigaga, hari ibyaha, hari imitima, hari umutima waturegaga ibyaha twakoze. Ibyo bintu byose ndabibutsa yuko urwo rwari urugendo rwo kwa musobanuzi. Nyamuneka wikwibagirwa iby'amaso yawe yiboneye Imana yagukoreye, reka biguma imbere yawe mu izina rya Yesu. Dusenge. Witeka Mana nziza, izina ryawe rihabwe icyubahiro, ufite byinshi wifu uza kudusobanurira kugira ngo tuzinjire mu byawe tuzi aho tuvuye naho tujya. Ndakwinginze rero kugira ngo ubwo amahame y'ijuru kamere yacu irushaho kutwereka yuko aya mahame akomeye tutabasha kuyashyikira, reka tumanitse amaboko tuyarambuye twakire Yesu Kristo kuko ari we ushobora gusohoza iby'Imana ishaka, kandi Imana iturebere muri Yesu Kristo, Imana itwumvire muri Yesu Kristo, Imana nidushaka itubonere amateka yacu muri Yesu Kristo, kuko ibyacu nta kintu na kimwe kizima kirimo. Ndabingingira kugira ngo Imana igire iki dukoramo kugira ngo uru rugendo rwo kwa musobanuzi tuzahasohoke twerekera ku musaraba, aho tuzakurirwaho imitwaro. Imana idukomeresha uru rugendo kuko nta ntambwe n'imwe twatera atari Imana iduteje. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen.